Bakunze kumwita Burna Boy, ariko amazina ye nyakuri bamwita Oliviston. Oliviston, bimeze bite se? Gira icyo utubwira, gira icyo utubwira. Buena. Bimeze bite se? Ni fresh. Fresh. Komeruka ibyawe ari umuziki, waje mu bya football gute? Wallahi buriya football nicyo kintu cyari ikintu cya mbere cy'urukundo nakundaga. Ariko nabonye iby'imipira byanze, byaransize mpano. Wasanze atari impano yawe. Oya. Ariko buri impano iba impano kubera ko hari ikintu yakugejejeho buriya, niyo mpamvu wasanga itari impano. Aha wahise ujya mu muziki. Banigire mu by'umuziki. Igira mu by'amafilimi. Barabizi, ubu ni Oliviston TV yanjye niko hejuru. Umuntu agushatse kukureba yakurebera he? Kuvuga ngo channel yanjye yitwa Oliviston TV. Iriho ibintu byinshi, ibintu bita amaprank, iriho umuziki, ingoma yanjye bita umuriro, icyo bita itara, icyo bita inkweto. Kuvuga ngo hariho filime bita Magorwa. Amazi. Hakaba n'iyo bita uyu sinjye uyu ni njye. Wakwibaza ngo uyu sinjye uyu ni njye, nawe ubusobanuro nawe bwibwira. Uhita ubyumva nyine. Subize. Uhita ubyumva. Cyangwa cyatanze bakoma ku Abantu bashaka kugura icyangwe cyawe bagusanga ahagana he? Mu kajagari ko ku bitaro. Hano niho i Kanombe, niho nibera ubundi. Ni byiza byibereye. Ni iki wabwira abantu badakora siporo? Ibaze si umuntu udakora siporo bana bari gucirira indwara za zindi za rubagimpande, umugongo, ibintu by'imigongo, ibintu by'imitsi. Gira icyo ubwira umukunzi wawe rero. Umukunzi wanjye namushishikariza no kugira ngo we noneho ajye kuri YouTube yanjye arebe ibintu byanjye, kandi umwanya we wa mbere. Icyo mvuga ni umu girlfriend wawe. Urabizi ko hari umugabo ushaka kumpa pasi se ahubwo? Oya. Man, uzi ko mfite irungu se? Oya. Cyangwa umpe pasi, man. Umusore Agapasi. mwiza nkawe yabura umukunzi? Si umusore mwiza se bajya bavuga ngo ni ikofi, ngenda kenya. Kenya pe Wakena ute kandi ufite YouTube sha? Ifite channel se, ahubwo hari ikintu navuga. Ibintu byanjye ni byiza, ahubwo nibaza impamvu batabireba. Sinagutera n'amatsiko nawe ubwawe ngo ujye ubikurikirana ma. Kabisa. Kugira ngo n'iyo kofi nanjye ngereho. Gira icyo rero ushishikariza abantu badakora siporo n'ahantu bayisanga nk'aha kuri iki Cyakoze kibuga. areba nk'iki kibuga mba ndi gukiniramo. Njye ntabwo najya mu bitaka man, mu bishanga. Yego, Ibyo iki gitutu kijyanye mu cyondo, walayi waba wacishe. Umufungo wawe urimo urawunyanyagiza. Nk'abantu bafite inote ze bagomba kunyarukira kuri iki Bagomba kibuga. kuza kuri iki kibuga Sanitas Kanombe, hano Sanitas niho bibera umupira, niwo turi kuwucongera gutya. Kabisa, ndabona ukikaza.